Ah, Mucoma. Yego. Mbese bite, Mucoma? Nta mutima mubi. Okay. Iyo mpora nishimye. Dusanze hano rero Mucoma muri bare aho akorera, tugiye kujyana ikiganiro nawe bagira ngo tuganire, atuganirize nyine, atubwire uko Twese byifashe mu kazi, life yiwe. Yego. For now, Ubuzima n'ibijyanye na Mucoma n'ibijyanye n'ubuzima bundi, ariko ntabwo ariko kazi, ubuzima. Akazi ukora katari Mucoma ni akahe kandi? Akandi kazi nkora ni ubufundi, ni umufirayeri. Uri umufeyareri? Firayeri. Firayeri. Nubaka inzu zigeretse. Inzu zigeretse. Bafunga amagujo, icyo bita gujo. Sobanurira, sorry, sobanurira abantu batazi ikintu bita gujo. Gujo ni iki? Gujo ni ibintu byano ma ferabeto. Ferabeto. Ifungiyeho. Aho inzu ya mbere ibangiye n'aho inzu ya kabiri ibangiye. Hari haba hari itegeko rihanirwa, kuko hari inzu yo hejuru ishobora kugwa ikagwa mu yo yabanjwe. Ubwo ugomba kubanza kubanga inzu ya mbere. Ibyo ndabizi, iyo seritifika nayikuriye Iwawa mu 2007. Ariko mfite amakuru y'uko ngo wafunganywe na Jay Polly, nyakwigendera Jay Polly. Jay Polly. Umusaza tumubwiye ati rest in peace. Yes, in peace. Aruhukire mu mahoro kabisa. Yarambwiye ngo mwaka karirimbo Kigali My City. Naramubwiye nti wowe vuga uti mu izina ryawe ntuzapinga Kigali, umurwa wuje umucyo. Nimuze tugende abatazi Matara, waba uva Rusizi cyangwa mu Mutara, ntuzatungurwa n'iwisanga ku Gatara. Hariho bagakara babonye bari gukora, bazanagaruka ku cyaro bose bakuratira. Ni za njuga z'abasaza nabo nabarara. Urababona gutya, ariko nabo ni ba nyamabara, babara babonye bakanywera nyenyeri yaba byeri cyangwa rikeri, byose baranyenyera. Ni hahandi habaye kwa Nyiraroke, ba bandi basimbujwe, ba bandi batarabaha basumbijwe iyo nyine. Ewana Mucoma aho ngaho uranankomye cyane. Hari ibindi. Mucoma ndumva afite n'impano. Jay Polly na P-Fla twarafunganywe ku ndirimbo P-Fla mwafunganywe ryari? 2007 nawe. 2007? Yego. Na Kizito Mihigo. Na Kizito Mihigo 2017. Yafungurwa impanga na Kasiye nta muhanga na Gisupusupu Alias Majyani. Abo bose twarabanye, twamwitaga Karyamatoki. Gisupusupu. Gisupusupu nawe muradumva muziranye? Yego, byo mfite impano irenze iye. Ariko ntabwo nshaka impano yawe. Ariko waduha gapera gatoya nk'impano yawe. Impano yawe ufite. Impano yawe yawe ku giti cyawe. Sijye wingiza uku nguku. Nta nubwo ari u Rwanda. Ndi umuhungu, si ndi umukobwa. Iyo nkunze umukobwa ndamukunda, nkamubwira nti icyangira umuntu kikangira isaro ryiza, nkatakara mu muhanda, mu nzira uhora ugenda, wahita ukantora, nanjye nkumva umutima utuje. Narebye kugushyira mu mpinga y'umutima wanjye, ndeba umuvu w'amarira ndira.